Umugani wa Rushyendega. Kera habayeho umugabo akitwa Rushyendega. Yari umuhigi, yaratunzwe n'inyamaswa zo mu ishyamba. Bukeye ajya guhiga. Atashye asanga umugore yicaye imbere y'umuryango n'agahinda kenshi. Umugabo amukubise amaso arumirwa. Ati: "Mugore wanjye, wabaye iki?" Umugore n'agahinda kenshi ati: "Mugabo wanjye, ntiduteze kubana neza ngo nshire agahinda utampaye uruhu rwa Nyirampongo wo mu ishyamba." Umugabo nawe aramusubiza ati: "Nyirampongo wo mu ishyamba, ibyo nabyo?" Ati: "Nahiriwe no guhiga, humura mugore wanjye, nzarukuzanira." Bukeye Rushyendega ajya guhiga. Aza kuvumbura impongo. Ati: "Kandi iyi mpongo umugore wanjye yarayintumye." Ati: "Iyi niyo napfaga, ninyibona ndahita ntaha nyimushyire, atazongera kwicwa n'agahinda." Rushyendega ayirukaho, ayirukaho, impongo iramucika. Rushyendega arataha, abwira umugore we ati: "Ntubabare, nabonye impongo nubwo yancitse, ariko ejo nzakuzanira uruhu rwayo." Umugore ati: "Ntabwo twabana ngo bishoboke, nutabona uruhu rwa Nyirampongo ntabwo nzabyemera." Umugabo ati: "Ihorere, ejo nzarukuzanira." Rushyendega akigera mu ishyamba agiye guhiga, aba abonye ya mpongo. Ayirukaho, impongo iramurushya ko agiye kuyitera icumu ntiryayihamya. Impongo iramugereka, iramuhindukirana, imutera ihembe. Ihembe rimujugunya mu bushorishori bw'igiti. Rushyendega erega apfa atyo. Ahagama no mu mashami y'icyo giti impongo yamutayemo. Iruhande rwa Rushyendega hari akanyoni. Karagenda kati: "Reka nzajye gutanga amakuru y'uyu mugabo ko yapfuye." Karagenda.